Kare ntabona ari imbwa. Ubu hari abantu bari babwizeye ngo umuhungu wa Gatanazi ngo nagiye mu gisirikare cyahe. Mutagira ngo umuhungu wa Gatanazi ngo nagiye mu gisirikare. Oya da, dore ngiyi imbunda mwabonaga ni ikintu baterekaho kamera. Ariko umuhungu wa Gatanazi mbona agiye mu gisirikare, batankubita ku munota wa mbere, bandasa mu kabondo, bandasa mu kabondo. Ni ukuri kw'Imana, abantu mwabyemeye sha muragahambirwa. Sindi mu gisirikare, sindi mu gisirikare, ni ukuri kw'Imana. Umuhungu wa Gatanazi ngiye mu gisirikare, bandasa ntaranahagera. Ariko kamubwire, mu gisirikare ngo hari ingegera zibayo, ngo zigenda zikitsimba, ngo zikajya nk'umuhanda, zigacukura, zikaryamamo, bakarasana, bakarasana, bikaza gutaha, bakabiba amapeti ngo byakoze akazi. Ahantu hari muri kunyumva se, ahantu hari ubukonje. Rero tuvugana ubu twari tuvuye mu misozi ya za Kirima, hafi aho kumanuka muri za Bwito, niyo twari tuvuye gufata. Twari tumaze gufata za Bwito, turi kuzamuka tugeze muri za Kimanzenze. Turi kuzamuka tugeze muri za Kimanzenze, kuri ka gasozi kaba Rujugiro. Tugeze muri ka gasozi kaba Rujugiro niho twari tugeze, turi gufata. Amasasu yari menshi, amasasu yari menshi. Ubu ndi intwari rwose. Ubu narasha, ubu abantu narashe ntabwo nababara, abantu narashe sinababara. Imisozi nasimbutse, amajoro twaraye, ibintu ni byinshi. Nakoze akazi kera. Rero impamvu nakoze iyi video, impamvu Mungu wa Gatanazi nakoze iyi video, nuko ndi kubona ibintu by'intambara aribyo biteye ku matelefone. Ndi gufungura telefone nkumva amasasu ngo parara, nkajya kwihisha, nkagira ngo arangira no mu nzu. Ubwoba ngira, numva imbwa imotse nkaguru nkatururuka. Mwumva ngo Mungu wa Gatanazi najya ku rugamba, ahubwo biri kuniga, biri kuniga. Njye rwose n'ijerekani ry'amazi sinaribasha, ngo nzaterura ngo biriya bibunda byabo bimeze nk'ibiba byuzuyemo amabuye. Mbabarira dashwi, muzarurwane mwenyine. Njye urugamba nzarwana ni urwo kurwana n'imyumbati ndi kwihekenya, ndi kurwana n'urugamba rwo guteka ibijumba, naho rw'amasasu rwo sindubasha. Reka da, sindushoboye rwose. Imana yararebye iravuga ati: "Sha, umuhungu wa Gatanu."